Yes, reka tuwe kazi mwese mubana natwe kuri KG Pro TV tubaye kazi mu makuru y'imikino aba agezweho by'umwihariko muri football y'u Rwanda mu mupira w'u Rwanda nyinshi cyane bari kugenda bitangazwa tuza kuba tuvira imuzi ni muzingo tubaye kazi kuri mwese mwahisemo kuzajya mubana natwe kurukansiye rero cyangwa se twiusereka tuze guhura makuru yacu y'imikino ku munsi wa gatatu wa champion w'umupira w'amaguru mu Rwanda uraza gukomeza muri iyi weekend. Nako ari muri amakuru turaza gukubitira muri equipe ya APR Football Club. Abakinyi babiri bahoze bakinira iyi equipe y'ingabo z'igihugu bamaze gutereka umukono ku masezerano rigiye turi buze kubabwira muri aya makuru yacu y'imikino muri equipe ya Ice Do Kigali. Nako ari naza kugura ku mukinyi Nigena Clement nyuma kwigaragaza cyane mu marushanwa ya Skafa Kagame Cup ndetse no mu mikino nyafrika ndetse no muri equipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ari harashakwa na equipe ya Simba Sport Club mu gihugu cya Tanzania ndetse n'indi equipe itaramenyekanize ya hari ya muri Afrika yepfo ese ibiganiro bigeze he ibi nibyo tujye kuba tuvira muzindi muzingo muri aya makuru yacu y'imikino ntuje kure nabwo turi buze kugutindira ni nkuri buze kumara iminota mike ya cyane rwose natwe turi kugira ngo tuzi ko tuvira muzingo kanda subscribe kabisa dukomeze tubane neza cyane iyi ni KG Pro TV tuguhaye ikaze mu makuru yacu y'imikino reka dutangire ku munsi wa gatatu wa championa uko imikino iraza kuba ikurikiranye cyangwa se uko imikino iraza kuba ikinwa umunsi wa gatatu wa championa uratangira ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2024 araza kuba ari ku munsi wo kuwa gatandatu rero etensere iraza kuba yakira amagajura mu karigaro bavuka isa isa 9 banyarubavu rero mu manuke mushyigikire ikipe Byanyuma ya etensere kabisa kuko iraza kuba ica cyane amagajura muzi ku munsi wa gatanu wa championa yanganyije ne ekipe ya APR Football Club kabisa Musanze Football Club mu majyaruguru y'u Rwanda aho majyaruguru na muzajya kwishigikira izaba yakiriye ekipe ya Mukura Victory Sport ku isaha y'isaha 9 za hano ikigali mu Rwanda Muhazi United kuri uwo gatatu ku isaha nyiyo ngiyo izaza kuba yakiye Rutsiro Football Club imikino yishyiraniro itegerejwe kubera kuri Kigali Press Stadium ni imikino ibiri izabera kuri stade imwe aho Rio Sport izaba yakiye Bugesera ku isaha 9 zuzuye nako kandi APR Football Club ku isaha isaha moya umukino Rio Sport buzaburangiye izaza kuba yakiye Gasogi United bukiye bwaza ku itariki ya 20 kwa 10 umwaka w'ibihumbi 2024 ekipe ya Police Football Club rwose ku isaha isaha 9 izaza kuba yakira Gorilla Football Club Marine Football Club izaza kuba yakira Kiyovu Sport ku iyo saha kuri uwo munsi tariki 20 bukiye bwaza bari ku munsi rwose mwiza cyane azaba ari ku munsi wo kwa mbere Ese igari zaba yakira vizio ku isaha y'isaha 9 muri Club Giants nakirimo barakubwira bati twebwe turabizi neza ko twanganyije na Etenseri rwose umukino wacu wa mbere wa champion twari dukinye nubwo ari umunsi wa gatanu wa championa atari ku munsi wa gatatu turabizi neza ko amanota 3 ari buze kugira dufasha ko turi buze kugira amanota 4 mu gihe twatsinda imikino ine yose birarane dufite tukagira amanota 12 ubwo bizaza kuba ari amanota nta kintu bizabisobanuye na amanota 13 idufashe kwitwara neza muri champion w'umupira w'amaguru hano mu Rwanda tuze kuba twasubira mu mikino nyafrika kandetse tukaza kuba twitwara neza kuko bitandukanye n'izindi myaka cyangwa se n'indi myaka yabanje twagiye dusezererwa mu buryo butari bwiza ariko kuri iyi nshuro rwose ubona ko nubwo basezewe na pyramide yasezo ariko wabonaga ko ari ekipe ishobora kuba yanatsinda iyi pyramide ikaba yajya muri ayo matsinda bitanga icyizere ko umwaka utaha APR Football Club ishobora kuzatanga akazi mu mikino nyafrika ndetse ikaba yagira no muri ayo matsinda rero barabizi neza ko nta kindi kiribuze kubafasha kugira muri ayo matsinda cyangwa se gusura muri iyo mikino nyafrika uretse gutwara igikombe cya championa kandi urashaka kugitwara badatsinzwe iyi ekipe rero imyitozo irakomeje hariya ishyorongi abakinnyi basore muri ekipe y'igihugu n'amavubi nyuma yo gutsinda kwitwara neza imbere ya Ben Bitego ibiri byose kuri kimwe haba igitego cyatsinzwe na Nshuti Inosa ndetse na penalty ya Captain Jihad Jidro kabisa rero amavubi akitwara neza ubu ngubu abasore bari muri ekipe y'igihugu n'amavubi ba APR Football Club bamaze kugaruka muri Club Giant kabisa bamaze kugaruka muri Club Giant nyemerera twerekeze kuri idiru ya Nigena Clement ubundi nizi kuri abasore babiri banyuze muri ekipe ya APR Football Club bamaze gusinyira Ice Do Kigali amakuru yacu ndaza kuyahera
cyangwa se nkuko twamaze kugenda tuyatangira twayahereye kuri Championa Pro Football Club k'imyitozo imeze ubona ko murara yose muri mu myitozo y'ukuri guhari yishyoronge ibyo ngibyo ntabwo turi buze kubitindaho nize minota mike ya cyane ngiye kwisoreza ngiye gusoza rwose ngiye gusoza murabizi rwose ntabwo hano dukora inkuru ndende tuza tubakubita update Update nk'izi ngizi tuzibaha mu gihe gito byamaze kumenyekana nk'uko tubikesha source yacu nk'uko ibidutangariza amakuru yizewe cyane ku kigero kirenze ku kigero cyo hejuru source zacu cyangwa se amasoko yacu aratumenyesha ko Nigena Clement umukinnyi wa Pro Football Club myugariro myiza umwe muri ba myugariro beza hano mu gihugu cy'u Rwanda amaze kuba kizina hano mu Rwanda akaba kinire ekipe ya Pro Football Club ndetse no muri ekipe y'igihugu ramavubi dore ko yanigaragaje ku mukino wa BD ubwo mugenzo bakina ku mwanya umwe Manzi Thierry Gasaza yari yahuye n'imvune uyu musore niwe byabaye ngombwa kamusimbura ndetse yanitwaye neza yari impeccable kabisa umusore w'imyaka 24 nine y'amavuko so w'imyaka 24 nine y'amavuko yavutse ku iteriki ya 17 kwezi kwa 2021 uyu musore nyuma yo kwigaragaza mu marushanwa ya Sekafa Kagame Cup ndetse kanitwara neza mu mikino imwe n'imwe ya Pro Football Club yagira hari mu gihugu cy'Atanzania by'umwihariko kuri Simba de bigeretse akitwara neza muri ekipe y'igihugu y'amavubi ndetse no mu mikino nyafurika ekipe ya Simba Sport Club yamaze kumubenguka ndetse ngira mwifuza mu buryo bukomeye cyane ndetse zimwe mu ntumwa za Simba Sport Club zamaze kuganiriza uyu mukinyi aza kubatangariza ko cyangwa se ngaza kubabwira ko afite amasezerano n'ikipe ya Pro Football Club ko bagomba kunegosiya na Pro Football Club nabwo ivomo ryacu cyangwa se suruse zacu zidutangariza icyo Simba Sport Club yemera gutanga kuri uyu mukinyi ndetse n'icyo Simba Sport Club yaba yasubijwe mu kushaka cyangwa se mu kubaza ko ishaka uyu mukinyi gusa icyo twaje kumenya yuko hari inde equipe ra muri Afrika y'epfo itaramenyekana izina cyangwa se amazina yayo ntabwo arajya hanze iri kwifuza uyu musore ndetse ari nayo inahabwa amahirwe menshi yo kuza kumwegukana ngo kuko ariyo yatanga amafaranga menshi kurusha Simba Sport Club ariko nanone ivomo ryacu dutangariza ko vuba hangaha ngo turaza kumenya ibizava mu biganiro na Simba Sport Club ubundi bya chamo hagati ya ekipe yombi akerekezaho bazamuha gatubutse so ngo nani ku uyu musore wabyumva arakubye ati ngeho bazamuha gatubutse niho nzerekeza yego ni Nigena Clement kabisa Nishwa kafuga ati dore hari ya muri South Africa hari umusore ntwari fiyakuru kina Kaizer Chiefs birashoboka ko wagenda mugakina muri champion imwe mu kigaragaza ndetse mukaba mubaye abanyarwanda nyine mukina muri champion imwe ibintu bikaza kuba bigenda neza so ibyo byose birashoboka cyane rero Simba Sport Club yamaze gutezamo rwose na makuru yizewe ibyo ni bihari kuko niko kuri Nigena Clement ari hari itwara neza nyuma yandi makuru yaje ko Ekipe ya Pro Football Club no yabishakira guha Haji uwo muri ekipe ya Rayon Sport ayo makuru yaravuzwe birumvikana reka mbibwirire ko rero abakinnyi babiri bose bakinira Pro Football Club burege ya Prince ndetse na Bukuru Christophe bamaze gusinyira ekipe ya Kigali amasezerano y'umwaka umwe bisubiremo burege ya Prince ndetse na Bukuru Christophe bamaze gusinya ekipe ya Kigali amasezerano y'umwaka umwe mukomeze mugira ibihe byiza twa turaza gukora andi makuru ari buze kubagezweho yini KG Pro TV ndabashimira mwese twabanye Astra Vista